Yanjye nitwa Muhizi Bonfils. Bonfils, Bonfils, tugusanze ku kibuga hano kuri stade. Ese mwari mwaje kugira gute hano kuri stade? Twaje gukina match n'ikipe kuri ino stade bita Winners. Ukina muri ekipe? Ese kuba uri umwana ukina football hari icyo bikumariye mu buzima busanzwe? Birakimariye kinini cyane, bituma nishimana n'abandi, nkamenyana n'abandi, ndetse bikamfasha no kuzamura impano yanjye ku buryo nazaba umukinnyi ukomeye. Nk'umukinnyi ukiri muto se, wumva wowe ushaka kuzagera hehe? Ni icyo wifuza kuzageraho? Ni hehe ugomba kuzakina umaze imbere yawe umaze gukora? Mba numva ndamutse nyine biciyemo mbaye umukinnyi, nakina nko hanze mu Bwongereza muri Premier League. Niyo ekipe mu Rwanda ufana? Mu Rwanda, APR. Niyo mukinnyi wumva ubazi: "Ngewe umukinnyi ukina mu Rwanda numva nakina nka we"? Anicet. Anicet. Mu hanze? Hanze ni Messi. Ni Messi, ni Messi. Wiga mu kangahe? Wa mbere segonderi. Ese niki wabwira abana? Hari abana usanga birirwa bazerera, rimwe na rimwe bagakora amakosa, bakagwa mu makosa. Ubona ari irihe itandukanyirizo y'umwana udakina n'umwana ukina? Niyo itandukanyirizo ubona? Itandukaniro rihari hagati y'umwana ukina football n'uwiga n'utiga ni uko iyo wiga ukanakina football bigufasha kubana n'abandi muri sosiyete nyine. Ariko uba usanga wa mwana wo hanze utiga ari wa mwana ujya mu biyobyabwenge, naho twebwe dukina football tukaniga hari icyo tuba tuzi. Usanga umenya Icyongereza, indimi, ku buryo uramutse uhuye n'umutoza utazi Ikinyarwanda wabasha kuvugana nawe. Mumaze gukina The Winners, irabatsinze ibitego 4-2. Ese ubu ntabuze icyo mutsinde The Winners cyangwa mwanganya nayo wenda? Ikintu baturushije ni experience y'ikibuga no kwirukanka cyane, ariko nta kindi baturushije. Ese muri Don Bosco wishimiye kuwushyira muri Don Bosco cyangwa wumva ni centre hano hafi wumva wakiniramo? Don Bosco niyo nishimiyemo kurusha ayandi yose. Ayandi yose. Ni ubuhe butumwa waha abakinnyi mukinana ukurikije match mumaze gukina? Ni iki wabasaba? Ubutumwa nabaha nyine ni ukwitabira foot kuko ni ibyishimo. Ubu ngubu foot yanaguha byose ushaka, hari ababigezeho, ugafatira nk'urugero kuri ba Messi na ba Cristiano babigezeho, ibyamamare ku isi. Inama nabagira niyo kwitabira foot. Ni bande bantu ushimira bagufashije, bagufasha cyangwa batuma wumva wakina football ukaba umunyamwuga nyawe? Ndashimira abatoza banoje, harimo Zigi n'abandi batoza benshi nyine bagiye banoza, naho ndabashimira. Ni ubuhe butumwa waha ababyeyi? Ubutumwa naha ababyeyi ni ubwo gukomeza kunshyigikira nyine muri football, bakamfasha nyine muri byose nkeneye, nanjye nkabaha ibyishimo bakeneye. Dusoza, hari ababyeyi babuza abana babo gukina, kwidagadura cyangwa kuza gukina football aha ngaha. Ni ubuhe butumwa wabaha? Ubutumwa nabaha ni ukureka abana bagakina umupira, kuko umupira ni ibyishimo, bituma utajya mu biyobyabwenge. Kuko iyo ubabujije foot usanga aribo abana banywa itabi, inzoga, bataranageza n'imyaka. Ubutumwa naha ababyeyi. Urakoze cyane.